papa ça va bamenya roki ubwo aho ngana ni sugabo ah nakinga ije musabye nawe si umusore umusore w'umuce uriya mukobwa yavuze ko yari isugi n'ubwa mbere urumva rero nk'umwana w'isugi kira kigabo kikajya kugusambanya nko kugahato mbese urumva ko ari nko kumwangiza se bwaye kugahato ni waba uri umukobwa muzima ukora mu rugo rw'umuntu ngo baguhe ibihumbi 20 nguze kuvuga ngo bagufashe ku ngufu kandi buriya uburi kubibwira igihugu cyose nawe rekera aho nuvuze ngo gusebya impano y'Imana ariko bashaka ko abana mwishi si ukumusebya bafite amakuru ko impano y'Imana aza kubaha amafaranga nyuma akaza kuyaba akamugeza inyuma ya kamera mwavuganye ibiciro bashaka yagoko yabateye inda ni ukuri nagaruko none se yago ni ikiremba ku buryo atatera inda yaba yabateye urabizi ko yamusambanyije kandi uriya mwana yarabivuze pe kandi ntabwo abeshera kiriya kigabo cyane abikora ndetse mpano y'Imana ngo urataba big inagi ngo tuzamurane ngo uratagasaho ndakwemera ngo cya pasta corode ngo ni ikintu kiri aho ngaho amatiku yabaye amatiku ku mbuga nkoranyambaga wakwibye se uzi ko na youtube bari buze kuyifunga kuko bafunze insengero nongeye kubasuhuza cyane mwe bwadukurikirana kuri Erica TV umunsi ku munsi amahoro y'Imana akomeze kubana namwe aho muri hose hano mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara enye zigize igihugu y'amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba ndetse n'iburengero bwayo bari mu mujyi wa Kigali mu ntara ya gatanu turabasuhuje cyane tutibagiwe no mu ntara ya gatandatu ariyo diaspora waba uri East Africa muri Afrika ku mugabane w'Uburayi ndetse no ku yindi migabane mwese tubahaye ikaze dushimira cyane abantu bakanze subscribe uwiteka baho umugisha abantu badufasha gutera comment gukora share turabashimiye cyane by'umwihariko rero abo bimeze neza mukomeze muselebrate intsinzi abo bitameze neza mukomeze mwihangane dore turi gutangira weekend njema weekend iriko fresh iri kuzamo neza umeze fresh wewe ubu ni kunyibutse kubera ko aribwo nibwo mbonye ariko ye ariko njye nararambiwe kubanza ugasuhuzamo hanze abadiyasipora n'abaki munyarwanda uri kumureba umunyarwanda akaza imini ese niba warakumureba imbere yawe wagiye ubanza ukansuhuza niba urambiwe basi tahire cyane uko icyanzanye nta gikikwa mbese ubu ntashye naba mpaye icy'abanyarwanda ngaho reka nitahire ubikore oya nari butwakomeza ariko nyine birababaje gusuhuza abo hanze butazi nabo batakuzi ufite umunwa wa nawe wari kunsuhuza nuko ni ukwibonekeza okay ngo bimeze bitese shawa pe kuri njye bimeze neza kuri njyewe kuri wowe si ubwo nawe ahari bimeze neza simbi ntacyo ariko nyine ntabwo ari byo byandanye kuvuga ngo bimeze neza kuko hari igihe bimera neza ubundi bikamera nabi none si bwo ushaka kuvuga ngo bitameze neza bimeze neza hivanzemo n'ibindi bintu bigoye cyane amafuti yabaye amafuti amatiku yabaye amatiku ku mbuga nkoranyambaga hari uwakwibye se uzi ko na youtube bari buze kuyifunga kuko bafunze insengero hari uwakwibye aho kugira ngo mura mbona biri yasuze ngo sibanyiba kera umuntu yababazwaga n'uko yaba arwaye umuryango we harimo umuntu utameze neza ariko aka kanya muri kubabazwa n'amatiku y'abagore n'abagabo biri kubera kuri youtube ewe uri kubabazwa n'ibya social media yigo biri kuba biri kudusasa ntabwo wajyaho ngo yende ubone inyigisho yendimwe ufungura cyane noneho yago bamuvuyeho yago na ba Brian abo ngabo yago bamuvuyeho kandi ariwe noneho ariwe wakije umuriro oya nubwo yakije umuriro ariko ubu ngubu urafungura ugahurana na mpano y'Imana n'amabara yakoze mpano y'Imana Gasaro TV na Pastor Koroda abantu se bafite agati se nabo bari mu kibuga mpano y'Imana se yongeye gukora mpano y'Imana nyuma yuko uriya mwana yatangaje amakuru ngo yamusabye ibintu katuvuga gutyo kumusambanya kwagushuka nako ukuntu njya mbivuga mukavuga ngo ni ibyanjye uriya mwana nawe ko yaje kubivuga se buriya nawe ari guharabika mpano y'Imana cyangwa arababaye yamusabye ku bintu ntabwo tujya dukunda kuvuga ibintu mu mazina yabyo ariko nimvuga ibintu nta mwana uri buze kureba iyi videwo nta bakuru gusa umwana ntabwo yabijyamo umwana ajya kureba amatente urabizi ko yamusambanyije kandi uriya mwana yarabivuze pe kandi ntabwo abeshera kiriya kigabo cyane abikora ndetse mpano y'Imana ariko mwagiye mutuza oya nyuma y'ibyo natuze dutuze iki badusanga natwe turasara ongera usubiremo iryo zina mpano y'Imana ngawumva iryo zina wumve n'ibintu ugiye kurivugaho ariko uzi ko ryahindutse rero yabaye impano ya shitani imana ni ukuyisebyerega none se byagenze bite nyuma y'uko batangaje iriya videwo uriya mwana yaje kuvuga kuri Gasaro TV avuga uburyo mpano y'Imana yamusambanyijemo akamwanduza ibigwara bitandukanye aho ngo yamutwaye n'amafaranga uriya mwana nyine yamuhaye amafaranga ngo ni 200,000
magana ni magana se nari 56 nari 55 nabo mbizi ariko ni 200 ngo icyo tuziko nuko ari amafaranga kandi nayo umwana nabo ari umugabo uwo boss ye bikorera ura mukobwa n'umwana n'umwana nyine nese abonye ari umugore umwana nuko baragiye gukora nyine mu ngo z'abandi bakiri batoya kubera ubuzima bubi nese akora akazi ko mu rugo ya akora akazi ko mu rugo none se uriya mukobwa yavuye he hajya he yavuye hajya hehe nuko mpano y'Imana nyine akunda guhabana amafaranga uriya nawe bahuye gutyo nyine tu barapanga nyine aho bapanje ntabwo twamenya aramubwira ati nyohereza amafaranga ibi n'ibi uze unsure ntabwo yahavuze ashobora kuba yarahavuze ariko njye ntabwo najya gutangaza aho hantu ariko icyo twibandaho ni uko yamugiriye nabi ahantu none ubwo batureba reka twibande ku cyababaje abanyarwanda mese abaye abesha abeshe ese uriya mwana yari kubeshya gute ubwo se abifite mizenyo ubu waba ukorana na pastor Theoje nani pastor ajya ninde Corode pastor Corode nayimbitiranyije pastor Corode pastor Corode ukajya gukora ibyaha kandi ari ukumira ibyaha kubera ari pasiteri ariko uzi se ngo baracyari abapasiteri byarahindutse ubu kuva amadini bayafunga abapasiteri basigaye babaye ab'imihanda idini rye ntabwo rikora rirakora se rikoriye none idini rye ryimukiye kwa mpano y'Imana ariho yirwa ari gusaza abantu nta kiganiro yakoreyeho ari gusebya bamuha amafaranga yishima umuntu w'umupasiteri yafata amafaranga yavuye ikuzimu ari amafaranga ava hehe ariko ngo bamuhaye n'amafaranga ayo bamuhaye kuri kamera ntabwo ariyo yacyuye ntabwo ariyo yacyuye dufite amakuru ko mpano y'Imana aza kubaha amafaranga nyuma akaza kuyaba akamugeza inyuma ya kamera mwavuganye ibiciro yamuhaye 30,000 kandi mu kiganiro yari ari kubara inote za 5,000 gasa na Joyeuse baba barayamwatse ntabwo ntawamenye atagarutse kutubwira se miliyoni bakayimwaka baba barayimwatse akaza ese kubera icyo ahitamo amastari gusa ko narabona umukecuru yenda aho yaremeye uriya mukobwa waje kuri kamera gusebya mpano y'Imana sibyo nawe rekera aho nuvuze ngo gusebya mpano y'Imana ariko bashobora kuba banamwishyuye si ukumusebya bamwishyuye se bwayi reka nkwereke ufite gihamya 100% uriya mwana w'umukobwa ntabwo yaba ari kuyikura hehe uribuka umukobwa waje kubeshera ndimbati ngo n'umwana we uramwibuka ariko biratandukanye okay kuza kuvuga ngo bagufashe ku ngufu icyo ni igisebo kuza kuvuga uburyo none buretse ababwira ababeshera yagoko yabateye inda ni ukuri ntabwo ari ukuri none se yabwo ni ikiremba ku buryo atatera inda yaba yabateye kikoza tuvuze ngo abavuze ngo yabwo ngo ni umutinganyi aho nakwemera ko ari ukumuharabika ariko gutera inda se ninde mugabo udatera inda yabwo ni ikiremba se ni ukuri iki utakemera ko ari umutinganyi ntabwo nabyemera kuba umutinganyi kubera iki kuko nta nubwo bimubereye ariko gutera inda biramubereye umugabo n'uteye inda n'umwishyira yiguteye ariko gutingana hariho akadomo nyine wewe hari ikintu utari gusobanukirwa ikihe se ufite ibyo bintu byose ndakubaza ni nabyo biri kwica nyine izi mbuga ugasanga umuntu mwamwambitse izina ribi kandi ari umuntu usanga njye ndi kukubaza abo bantu bose ufite gihamya cyangwa ubivuga ugendeye ku bandi ibyo bavuze oya ubundi ibintu bigaragara bimenyekana ari uko wabonye byasakaye ndi kukubaza ufite gihamya mbigendera nshingira kuko abandi babivuze kuko ntabwo mba ndi kumwe nabo babiri ubwo nawe uri mu bantu babesha none umva nyine manzo nyumve neza mu bantu bavuga amafuti uri mu bantu babesha sibyo cyangwa se bakavugisha ukuri bitewe n'uko inkuru yakugezeho ubwo ugenda hejuru y'inkuru y'abandi yego ngendera ku nkuru y'abandi nanjye nkabikurikirana nkabireba herega ntabwo umuntu yaza kwicara kuri YouTube cyano ngo avuge ibintu ari kukubeshyera kandi ajya kubivuga afite ibimenyetso dufite abantu benshi bakoze ku bandi babatwikira babeshyera abandi babikira ku mbuga nkoranyambaga abandi bavuga ibitabapfa ubwo rero ushobora kujya gukora ku nkuru ariko ukabanza ugayitekerezaho ariko ukareba ibyo ugiye kuvuga yewe uke twagiye iby'umukobwa ngo byagenze uwo mukobwa nyine n'ubundi niwe turi bwibande afite imyaka ingahe se afite imyaka ingahe se ko ari mike hari ubwo yayitangaje bwo ingahe se ntabwo buri ku kigaragara nuko ari umwana ko ari umukecuru ntabwo ari umukecuru umwana uko namubonye njye afite yenda nka 20 aho ngaho 20 ashobora kuba yifite ariko n'agahinda yari afite byagaragaraga ko yabikoze koko ntiwaba uri umukobwa muzima ukora mu rugo rw'umuntu ngo baguhe 20,000 ngo uze kuvuga ngo bagufashe ku ngufu kandi buriya uba uri kubibwira igihugu cyose gusa ninde musore uzajya kumubaza izina ariko se buriya reka tuvuge buriya se bwaba ari ubujiji ntabwo ari ubujiji gute se bamubajije ngo sinumvishe bamubaza ngo bakwanduje sida se ngo wape ngo bakwanduje iki se
yajya yavuze iki ngo yasomye comment z'abantu ngo yumva ari imitezi na mburugo Nawe nagabizi byo yabaye. Nagabizi. Wowe nyine yumva ababara nyine yavuze ko ababara mu gitsina ngo kujya kwituma ngo wapi ntabwo byakunda urumva nyine ko yamwangije. Kwituma. Ego kujya kubwiherero nyine. Mhm. Ntabwo byakunda. Semano y'Imana ati ajya bavuga ngo iki? Ngo kugira iki? Ngo se mano y'Imana yamukoreye ibiki? Yamuteye ibirwara nyine. Heragati rakigamo nyine. Uramugabo nje yo mu rugo. Nateye n'ubwoba pe. Ubwo se si yamufashe ku ngufu se ni nko ku ngufu uri erega n'ubundi uriya mukobwa yavuze ko yari isugi n'ubwa mbere urumva rero nk'umwana w'isugi kira kigabo kikajya kugusambanya nko kugahato mbese urumva ko ari nko kumwangiza se bwaye kugahato ni nko kugahato rwose none se umwana ungana kuriya atarabikora rwo bwa mbere si nwe ubamushutse urase n'umwana kugahato kuriya nibyo nibyo nyine ariko nawe uri nawe ugiye mu ngumba z'amatwi Ndagaho kari kundi karahanduri kubu nawe urubibaze yarageze hari yakiri isugi yarakiri isugi yakagusugi zitabaho se yaburundo yaburundo nyi zirahaba hari wandukira urubanza zirahaba kandi yavuze ko ari ye twebwe tukibaza bura yarageze hari yari erega nakwibaza wibaza ute umuntu kare mugari kandi ko yimenya niba yiyisa kaza kubabwira ati ndi isugi warenza aho icyo utaramuriye n'umunsi numwe Ujemene kubwiranga muri uriya mukobwa ari mu bibazo na mano y'Imana. Yego ya nyine bigaragara ubwo yaje kumurega ubu ngubu yaje kumurega ku Isimbi TV si ukumurega na ku Isimbi se? Kununza kuri Gasaro TV yaje kumurega ari we yaje muri kugira abandi inama kugira ngo nabandi atazabashuka. Ubwo hano hari ikintu mutazi. Akuyangwa asange inyiko cyangwa se asange ubuyobozi aje kumbuga nkoranyambaga ariko nibyo gute se ubuyobozi bw'iki gihe se ubwo bwo bwa gufashe nico kigaragara ko muba mwaje gutwika ubuse reka nkubaze niba ubundi bintu ubuyobozi ushobora no kujyana ikibazo bakakwihererana ariko se niba ugire iyo bakakwihererana bakagikemura n'ese reka nkubaze ujya kuregera ubuyobozi uburusha ubwenge nabwo ari ukubuze iryo tegeko buri riri hejuru None se ujya kurega bakuyererana gute? Si yaje kurega kugira ngo babafunge inshuti yanjye. We yaje kugira iki? Yaje kutwika kugira ngo babone views. Zira ni views. Ntabwo turi kujyana umuntu. Ziriya ni views turajyana. Reka ntabwo twajyana. Gasaro na mukuru na ari ikiganiro narebye iwe. Avuga ngo yasabiye ngo uriya mukobwa ngo ubufasha ngo mano y'Imana ngo ararakara we na Pastor Claude. Sibyo? Pastor Claude na mano y'Imana bivugwa ko bashi nyine nabonye banipima teste bapima yego ngo barebe mano y'Imana yipimira mu kiganiro ngo avuga ngo ni muzima ngo uriya mukobwa kamubesha ngo yarwaye sida ni muzima we mwanduje sida ese iyo ubonye impano y'Imana wowe subona ari umunyamunyoma yategereje kuza kwipimira mu kiganiro se ngo ubuse twebwe twarabibonye hari urwanda mano y'Imana kugeza na n'ubu nta muntu uragaragaza ko abesha ugenda bigaragaje rero yabeshye uriya mwana we kavuga ko yamana y'Imana usibye kuba warumvishe byo bamuvugaho uriya mukobwa nabwo yamuhaye amafaranga mu kiganiro nge se navuga ngo uwo mukobwa arabesha ahubwo navuga ngo akenshi tubona abantu baje gutwika ariko rero nuko nyine akenshi tubona abantu baje gutwika akaza mu bintu by'amafuti kandi bira ntago bitinda uhita kunabura oya ubundi iyo mwamenyereye ibintu n'umusazi yasazi yenda tuvuga urugero uri nk'umunyeshuri mu ishuri usanzwe usakuza niyo hagira iki gutera ugasakuza bavuga ngo ni kwa kundi cyari kimeze namwe rero none mwamenyeye amatiko kuri YouTube channel none uje wese ari no mukuri mwita nk'umuntu uri gutwika burase yabanje kurega biranga ariko se arakubwira ngo si yaje kurega ahubwo yaje gutanga gusakuza oya ubanza gutanga nukomeza kunca mu ijambo ko ndi buhaguruke muri iki kiganiro ngagenda urahaguruka serious pe niba udashaka kumva ibyo nkubwira cyangwa ukeceke mbese mbibwira mbibwira kandi nabizi bo ko bankurikiye niba uriya mukobwa yaraje kubanza kuturabura nk'abakobwa ngo tuve kuri impano y'Imana n'abari gutekereza ngo baramuvuga wamuzi ariko ukeceka manze mvuga ukeceka ibigize Uyo cyo cyakamanza ubwo tuzashigikira amafuti. Cyangwa suze wicara hano ubikora. Ntabwo tuzashigikira amafuti. Ntabwo ari amafuti. Ibintu mwakoreye yagwa mu mugeze turahaza. Yagwa se twa. Uriya wo kuza ngo mano y'Imana ngo yamuteye inda. Nge ntabwo njyana nawe. Ahubwo
yamuteye sida yamuteye mburu yamuteye mburu n'imisezi biragaragara yavuze ngo ari mu kiganiro nubwo mundeba gutya mbese ndicyo nazi pe ari amagambo buraya yavugaga babaye atababara yasuze ngo kubabara kose ni ukurira nubwo atariza amarira y'umuntu none se ibyo babayaririra mu kugira ngo agere kuri mano y'Imana ubundi byagenze bite amaje indese uriya mukobwa mano y'Imana urabiza akaza akora harakanda akaza akora uretse gutuburira abantu atanga amafaranga n'akasaba amafaranga ariko cyangwa nyiko wari wabona umuntu utanga amafaranga wowe ariko arayatanga kamera kayabaka ariko niba nubwo tubibona ariko birangirira hehe ibyo ni gasaro wabivuze ko amafaranga atanga yabaka mano y'Imana na muntu uraza ngo avuge ngo amafaranga yamaye yayanyatse ese wowe iyo wari kuva isi yabaho pe ubajije na basogokuruza na banyogokuruza hari uwakubwira ngo hari umuntu wazaga gutanga amafaranga yahaye buri wese ayo mafaranga yabava hehe ko ari impano y'Imana arayakora afite imashini nawe ko yaje kuyashaka kuri YouTube channel ibya mpano y'Imana nge ndabyemera ashobora kuba akorana n'imyuka mibi shiraga nta kiganiro wabonye ari kuzengura igikarito harimo inzoka harimo n'amafaranga mbese ibyo hari icyo bitwaye none bayafata ashobora kuba akorana n'imyuka mibi ariko ayo mafaranga akayatanga akakugeraho umuntu ukorana n'imyuka mibi ntabwo ajya asambana ntabwo mpakanye ko adasambana none kubera icyo uri kuvuga ngo ntabwo yakuvuga ati muza kuri izi mbuga mwaje gutwika naje kubesha uriya mwana ari kubesha urugero umuntu waje kubeshera ndimbati nk'urugero wabesheye yago ariko se kandi bose bagenda bahura kubesherana biratandukanye kandi bikagaragara ko baba babishuye uriya mukobwa abaye yarishuwe kugira ngo aze mubeshere byagenda bite dufite n'abandi bagabo baje bakabesha mano y'Imana umuntu ukabona yewana na n'icyuma afite ariko ari kubesha ngo mano y'Imana yansabye amafaranga sindi ari wiyatanga sindi ano suri kundeba ubu nakwifata ngavuga ati ngiye kubicyamamare sibyo natwika ndi kuvuga ngo umuntu yansambaje ngo ntera imitezi na mburugu gutwika bigiraho bigarukira bro cyane sa amafaranga se baba amafaranga se ubwo ngiye najya kwitanganika ngo bakawa yatanze herege uzi ko ushobora kwitera n'umwako harimo ibintu byagucira hari ibintu dukora bikazava mu mwako none uriya mwana nabwo yabikora nyine mujye mwitona ndi kurabura abantu baza kubeshera abandi gasaro yabanje gukekinga bishu gasaro si yabanje gukekinga yavuze ngo nanjye nabanje gukora iperereza uriya mwana ndamubaza ati cyangwa ni ugutwika atoya nta munyamakuru wakwifata nk'uriya uriya mukobwa wo nemera cyane na shene yiwe ndayikurikirana cyane ntiyaza kuvuga ubwo butabapfukaniwe na nawe ahuriye na bariya bampano y'Imana bampano b'Imana ngo bamuteje ubwoba ngo neribwa ariko rero nibakoresha ibimenyetso bazana amajwi nka yabo ni amajwi wumvise impano y'Imana gasaro ntabwo yapurayinze impano y'Imana ibyo yawe kumubwira ntiwabyumvise yawe kumubwira ngo iki cyangwa se kiriya kiganiro bakoze cyangwa se kiriya kiganiro bakoze ari kumubwira ari kubeshyera gasaro ngo yamusabye umuti ngo kuzamura shene yiwe impano y'Imana ko afite abasabusikaribu 14 abasabusikaribazi 14 igihumbi na 400 niba ntibeshye niba ari 14 gasaro ko afite 368 abo bantu bahuriye hehe afite 368 abake afite abasabusikaribu 300 ibihumbi 368 ya kabaye nuko ni gute impano y'Imana yamubeshera ngo yamusabye umuti ngo kugira ngo azamure ngo shene yiwe we kubera iki niba ngo nuko arawumwima hari ubwo ufite we abaye ufite se yakwigwaza kubeshabesha abanyarwanda kuri iyi mihanda ntabwo tugishukika ya iyo mbonye pasta korode na mpano y'Imana bicaye nko mu kiganiro bari kuvuga ku bandi njye birancyanga hari umukozi w'Imana n'umukozi wa shitani ubwo babahuye ariko mpano y'Imana ntabwo yemera ko ari umukozi wa shitani ntabwo abyemera ariko yemera ko imbaraga zibaho ntabwo abyemera ese we ko abanyarwanda mutajya mwumva neza abenshi ni gute wabona umuntu ari kuvuga ngo mpamagare inzoka ni iki harya buriya wafite ubwo bushobozi inzoka isobanura iki mu buzima twe turemera umuntu ashobora kuba akorana n'imyuka mibi buri munsi dukorana n'abantu bakora nabi bahemukira abandi ubu nawe ushobora kuba uri hano ariko hari ikintu kibi wakoze baza no kugufata tukajyana bitewe n'ikosa wakoze ariko ibyo ntabwo niba ukorana n'imyuka mibi dukorana n'uvuga ngo nanjye nkorana nayo ariko tugere tureka kwitiranya ibintu ubundi ku isi hari abantu babiri umuntu arapfa n'undi agapfa
urese ayiryozwa ibyaha yakoze imana imana niba iguhitiramo sibyo ariko tujye tureka kuvuga ngo ariko ngewe mbabajwe n'urubyiruko abari inyuma yanjye niba nange ndikubyina mvamo nk'abari inyuma yanjye buri abazumva ibiki byina mose ujya he ndikubyina mvamo uri kubyina mujya he Je me suis dit que tu es là. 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 Je me suis Eh bura warangiritse uhari kwangirika birenze bingiye wese nk'umwana wazamera gute nuko rero kuye kwibaza icyo kibazo niba rebe ikindi bakora cyangwa mbese bakore ibitaramo bitandukanye ariko bare kwigwa bahana amagambo n'ibyo bintu bya rutunga kugira ngo bigende neza nuko banza ugafunga weho ukabura nabo bakabura nkabura njya hese ukava ku mihanda oya nabyo kuva ku mihanda ntagenda njya hese akabikaje akabeka ijyahe akabika aragenda tukakabura burundu ese ubundi kera nje nshaka kwibariza yenda nkawe mukuru da burundu ushimyaka wowe ntabwo ndu musaza wowe imyaka yaragufashe ndabwo ndu musaza ntabwo uri musaza simbe uvuze ari kurakoze sibyo na kera niko byabaga guteze abantu bahanaga amagambo adafite icyagarukiyeho ngo rataba bigi nagi ngo tuzamurane ngo ratagasaho ndakwemera ngo cya pastor Claude ngo ni ikintu kiraho ngaho nkumano y'Imana n'umutinganye ngo ni ibiki ibyo bintu na kera byabagaho ubwo bivuga ko uri ya mwana w'umukobwa ariwe wateranyije gasaro na pastor Claude na mano y'Imana bose ubwo uri ya mukobwa bayabesha nabwo yaba na gasaro yaba yabigendeyemo sibyo oya uri ya mwana bayabesha reka kuvuga ngo nabwo yabesha serious nabwo abesha pe nje uri ya mwana namwitegereje reka tubifate nk'ukuri ubwo pastor te pastor Claude ndi kurasimboga pastor Claude Bose na pastor Imana imbabarire si yagiye senya kuyigendera Yego Imana izakomeza umwakire nako imworohereze cyane rwose Pastor Claude na mano y'Imana ubwo basigaye ari abanyabyaha bitewe n'uri ya mukoro n'uri ya mwana sibyo Yego ubwo ni abanyabyaha na ubwo se ni abanyabyaha none ahubwo se tubite nk'iki nyine ubwo ni abanyabyaha kuko turi kubashinja Yego kuko iya kwigwa bari mu dutiku tudafite aho tugarukiye nunze agasaro yavuze ngo Pastor Claude natandeka turagera nayo turambarana nka ribu nibyumva uziko na ribu yaranje kugo ariko nimuzongeye kuzana muri ibintu ribu ribu nje umva ahubwo se ngiye kuyivuga ahubwo igitangaje n'abantu basobanutse bayivuga Pastor Claude azayivuga se ngiye nange kuyivuga erega wibuke ko ari nka pastor amazo nyumve nibyo nakubwiraga oya ubwo niba umusaza yasaze nawe wamukurikiye sinamukurikiye niba yasaze nawe wamukurikiye erega gusara biratandukana hashobora gusara ari muri biriya ngiye ngasara ndi kumugira inama ibintu byose twumva eh harabo byigisha harabo byiki ariko akakanya imbuga nyinshi ziri kwica abantu ariko biri kwica abagabo n'abagore none se gasaro si wumvisha ukuntu yavuze ngo yarabikubwiye Pastor Claude ari kumubwira ngo koko ngo ukwiye gukora nk'ibi bintu wankoreye ngo uri kunsebya Pastor Claude baranabubanye oya ngo baranabubanye yego eh ngo niyabyumva ngo abavandimwe barakorana cyane yego kuko hari naho gasaro yageze aravuga ngo Pastor Claude ngo arubwo ngo nani ubwo ngo nani ubwo ngaburira ngo nanjye singugaburira ngo ngiye nari yiwawe urumva ko ngiye nabyo bintu kuza ku mihanda ngo yari yiwe nabo twari tuzi ko yari yiwe none twese isi yose urayimenye ko yamukoranye wakoranye n'ibiganiro byinshi kandi byinshi cyane ku YouTube ariko mu ma comment ngiyeho nayasomye abantu bose bari kwishima bari kunsinzi hati n'uri twa twarabivuze ngasaro ukuntu wari wahanganye na Claude Pastor Claude na muntu b'inshuti na Ndibuka DJ Buriani atuka Gasaro yaramwandagaje abakobwa babiri nako umugore n'umukobwa yaramwandagaje ukari agakobwa kagira iki n'iki ndavuga ni se Gasaro yakoze iki isi yarashaje bitewe n'itadora imbogo none byakomeje Pastor Claude nawe akazajya ashyigikira DJ Buriani akongera akavamo akongera agatuka DJ Buriani ukumva nyine ni amakenga nuko rero ariko ibi bintu byo ku mihanda ubigiyemo wabigwamo mva rero nkubwire aho babera babi nk'agasaro yifashe ngo yabibwiye Pastor Claude ntiyabyumva ahitamo kubibwira umugore we
n'umugore ubwo yabimubwiye ngo bimare Gasaro ajya kubibwira umugore wa Pastor Corolla Gasaro yarareze ya ari kuregera umugore ngo kuko umugore n'umugabo ngo bose ni bamwe uwo mugore ubwo Pastor Corolla durumva ko yatashye agashyaga kongoka ati ibi ni ibiki byo uri kunkorera ati batangiye kunsanga mu rugo urumva ko batanararanye neza n'imiryango bitangiye kugera ngo abadamu bacishamo bagabinshi wasanga yaramuhwitura akamucyapura sibundi uriya mugabo utamukubise wakubitanye endeze Pastor Corolla duri se wabumuhori none se iyo yumva Gasaro byari kumubwira ko yumva ko byafashe intera yo kujya kubibwira ariko mana yanjye ariko ari naho tujya tukarengera ibintu byanyu rero umugore yibereye mu rugo aratetse sibyo ikigabo kirifashe kirambaye costume kiratibitse ngo kigiye kuri ku mashene y'abandi kwivuga ibigwi kubivuze ukavuga amafuti noneho bigafata umugore wawe kandi uwo mu rugo ari kugushakira icyo kurya ubwo urumva ibyo ubwo buzima buri kwerekeza he nase umugore aba ari kumushakira icyo kurya nawe none se umugore aba yiriwe yicaye yaraga abagore n'abana beza ibaze umugabo n'umugore babahiga icyo kurya bahigira abagabo yego cyane rwose ahubwo abagore batari abagabo mwapa mwapa mwakwimarira iki se ubundi urugo ni umugore ibintu ni magirirane wari wabona urugo umugore yavuyemo ku ruhasigara ameze ubwo umugabo udafite umugore ntago ari umugabo ubwo se ni umugabo nyabake mwakwibara mu bagabo cyangwa ni sugabo cyane ubwo nabo nabo ba style badafite abagore ntago ari abagabo ntabwo ari abagabo nkabande se abo ngabo babamenya ba papa sava ba roki bose se bafite abagore abo gusa se nese mvuze batatu ushaka mvuga ishyano ryose nyine abo ngabo batabafite abo nyine bo mvuze ntabo nshoboye kuvuga ntabo gusuze ujya se uko ari abo gusa mvuze nyine vuga buze nabo ngabo nzi akenshi ni nabo nemera inde nande papa sava bamenya roki ubwo aho ngana ni sugabo na King James ari nawe si umusore umusore w'umuce ubwo se nta basugabo sugabo nyine erega buri haba hari itiro na hadiye yikurikira ritiro ni ni kisumbura abanza iye uko bigenda bikurikirana nyine ubwo bari bananiwe inshingano ego ko mana ariko nibashaka bana bireke pe kuko se arega bacike nige kubera bari kubona base bari kwandavura uvuze ngo King James papa sava roki nabamenya ngo ni iki sugabo nese tubite iki abasore bibigango bagango ubundi haba ubundi niba ibipimo uko bigenda habaho ikiro inusu ni robo sibyo ubwo nyine ikiro ni abagabo babandi bubatse inusu ni bariya badashaka gushaka abagore irobo nyine n'abana babanga vuba bakiri bato aba turi kuvuga se bo kumati bamatiko kuri YouTube bamano y'imana ubu se mama bariya tubashire mu kiye kikiro tubashire mu kiye kikiro ngo babaye injajwa injajwa z'abagabo se zibaho ese ko ariko mubita hoye erega burya nta njajwa y'umugabo ibaho ariko mu by'ukuri birababaje abagore cyane cyane bo kuri izi mbuga ariko ntabwo mvuze abagore harimo ababyeyi busaba kuri izi mbuga hamwe n'abagabo bo kuri izi mbuga bamwe batangiye gutana bata umurongo niba mano y'imana bamubesha cyangwa se bavugisha ukuri kuko hari uruhande rumwe rukubangamira urundi urumva ni ikibazo oya bari kwiruka bagasiga iwabo barenze iwabo kuko bafite umuvuduko kandi nta n'ikintu bishingiye Gasaro yaba ari uri mu ikosa cyane imano y'imana mbese kankubaze ubundi umuntu ashyira nk'ikintu kuri YouTube cyano yiwe harimo inyigisho ku buryo wakwica ari ukumva ukavuga ati nkuyemo akangaka umuntu ufite YouTube itarimo inyigisho ninde idacyaye inyigisho ninde none se irimo inyigisho ni iye se uretse iyi ngiyi irimo inyigisho iyi ngiyi yariketeye ni iriho inyigisho ya cyane niyo iriho inyigisho cyane iyo iriho umusazi oya twebwe se hari abo duri guhana nabo niyo iriho umusazi umva iriho umusazi usara akagwa ku ijambo ariko erega burya abasazi baratandukanye hari umusazi wigisha akigisha yasazi hari umusazi w'umukobwa oya hariho n'uw'umuhungu wambaye amahoro hariho n'abo bagabo hari umusazi usara avuga ibizima sibyo hari n'usara avuga ibitabaho noneho ibitabapfa muri make ubwo uri mu bahe basazi reba njyewe ndi umusazi uvuga ibizima kuko mba ndi kuvuga ndi nko guhana bagenzi banjye sibyo noneho vuga ko kera hari ukuntu batuzaniraga impano
zivuye mu cyaro bakatuzanira ibintu byiza guhimbaza Imana no kuyiramya bakatuzanira bakigishirizaho ukabona umuntu ari kwamamariza ariko akakanya ntago haza ibintu byo kwamamaza ahubwo haza ibintu byo gusenya ingo akazana ibintu by'amatiku ubumwe mu kanya ashaka kuza umuntu akakwitendeka cyangwa se ukamwitendeka ngo byagenze gucya gucya na gucya oya ibaze nk'uko kumeze gucya yego hagize umuhungu uza akavuga ngo wamuririye amafaranga wabigenze ute ambeshera inawe yabavuga ukuri nse nta muntu waririye amafaranga cyose nabyo kuryama ahubwo yenda ahubwo aje yenda ari kuvuga ngo narayamuhaye aho nabyemera nese ubundi unje nakurira ari byo bikora muri mano y'Imana muri kumuhora ko agenda baremera ariko se burano kuturemera umushiha mukawuzuza nje simpamya ko mano y'Imana yaba yarafashe uwa mukobwa ku ngufu gusa bibaye byarabayeho mano y'Imana nyine urumva ibyo amafaranga yabyihorera agataha nge namusabira kuba yakitahira ariko se ubwo baguha nka miliyoni zingahe kugira ngo uze kuvuga ngo baguteye mburugo n'imitezi sobanura aho hantu ahubwo se ni ubu ngubu ko bakubwira ngo ugiye kwamamara ahubwo ukagenda wiruka ukavuga ibyo none se uriya mukobwa uretse ko yavuze muri kiriya kiganiro sibyo hari ahandi wigeze umubona yamamaye waza ugatanga ikiganiro se ntangiye ubu se tuzongera kumubona ahandi ari gukora azakora ibihe biganiro se nituva kuri iyo titre yo kumusaba arabikomerezaho ibihe se biravo bigasaza azahora avuga ngo mbamfashe ku ngufu se iyo ndirimbo ntabwo nyine mwebwe ntabwo mureba kurenga urebe ngo ibintu uvuze birakuzamura cyangwa birakwica oya nuko nyine abantu bazabatura ibibazo namwe mukabafatirana mukamubabona abasazi reka tubivuge ko ari ukuri ni ukuri nyine byari ngombwa ko bizana kuri izi byari ngombwa cyane kugira ngo natwe tubimenye ubusemano y'Imana aka kanya yamamaga nese niba ari kubabara nashake kurega akabizana kuri kamera akavuga ko erega ibindi bizaza nyuma ubusa uzahari yenda n'ubu yarabivuze n'ubutabazi yasabaga yego yarari gutanga ubuhamya bwe kugira ngo bisakare hose nyuma yenda akazajya kuri reka dusoze rero ndumva ibyanyu biba bitoroshe dusoze rero niba uvuze ngo ushaka gusoza nsaba abantu bose bari kuvuga ngo mpano y'Imana atanga impano nibagarukira aho ngaho kuko iby'Imana byavuyeho noneho bazajya babarongorera ku buntu abadukurikiranye kuri Eric TV mu tubabare mujye mureba ibiganiro byacu yego murakoze nabashaka imitezi namburugu bazaje bajya amafaranga y'abandi baze ngiye kwamamariza umuntu gospel wamamaze uzamamaza se uzamugira basi tuzi umuntu udukurikirana kuri Eric TV ajya areba indirimbo z'umubyeho bita Jeanne d'Arc kuri YouTube tuba twavuze abarimo kwigisha abarimo gutana gusa ababikurikirana muzajye mukuramo kwigisha byose ubundi byose biba kwigisha ariko umuntu agakoramo ibyo ashaka murakoze cyane bye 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 urasezera ndasezera cyane.